Ikinamico. Shoti muteza matwi radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itore ndamutsa rya rabiye ryabateguriye umukino witwa kwari ukwihima. Wanditswe na Mugira neza Samuel unonosorwa n'itore ndamutsa. Hari abadashishoze iyo bagiye gushaka. Ahanini bitewe no guhubuka, kwirukira ubukire ndetse no gutekereza gushaka mu miryango ikomeye. Nyamara ariko turabagira inama yo kudahubukira abo mugiye kurwubakana mukabanza kumenyana bihagije. Nimukurikira umukino. Ariko se chandu. Ndakumva Adrien. Ubu wariyemeje pengu ruzicara hamwe ukore ibyaho n'ukuri guteka imitwe. Kuki? Eh? Ariko ubwo ibyo ngibyo uba wivugisha nibi. Icyo tuzareze ngende umuze sinjya ntika imitwe uzabaze. Urumva? Ubu se wowe wagakoriye urandusha iki bundi? Ngo ntacyo nkurusha. Nta burya nanjye nkarya. Urungu. Ntacyo nkurusha. Ariko muri duke ntunze. Ufitemo amahoro ngewe. Cyako ni nkawe warize n'amanyanga. Ah. Ni iki gihe mwaranyibiye rwose? Eh? Ubwo se kandi nakora iyo manyanga kamera hari icyo bigutwahera? Eh? Cyangwa wagize ngo akazi kabaho kabasha gutunga umuntu n'uguhinga. Gucuruza cyangwa ibindi byose uze. Uze ntabwo uzi benshi bakijwe no kwiba. Urashyenga. Wajyure kashako yarayi wigira. Aya ni igira. Ubu minota mike ni waje kubona ukabona baje kujyana kugufunga uzira amanyanga yawe. Ah. Eh? Iyo nibyo rota mu nzozi zawe. Ah. Ntibishoboka rwose. Ubundi umbwira guhinga ubona ngira isaha. Eh? Ko umuntu abyaza umusarire ibyo afite urumva ko nzibyara mu butike. Cyangwa iyo mirimo uvuga. Ikibazo ni ukubeshya abantu buri munsi ukabahemukira. Kabareshya nkabahemukira. Sinzi niba bitazakugaruka igihe kimwe. Naho byangaruka nzirengera ingaruka sha. Urumva? Sawa. Cyangwa ubundi yamvumbura ate ko nawe mba namurindagije. Fisha. Wibagije ubu bakabonwa n'uhagaze. Aha. Ariko abakobwa ushuka ukabarya ibyabo. Ashoka. Ubuntu uzabakira koko. Aha. Ntabwo uzakira ndakurahiye. Aha. Gahaho. Ariko uzi kuseta sha. Eh? Sinza neza. Ubu utari inote z'abakobwa baba bifitiye ubucucu warya iki koko? Uyambwira nsubise warya ubucucu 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 nyine kubabeshya ngo uzabagira abagore ubwo wumva bizagushobokera ko wakabimenye se ko ari ukubabeshya nyine nzajya mara kumuryaho ayo mafaranga shaka impamvu maze dushwane ngo mushwane dushwane rwose nta wakwemera nibyo waba waramaze kumurya byose yakwemera agatakaza byinshi maze nawe akaguha isomo umva tega amatwi mbwira Adriane urumva sha nta somo ry'abakobwa mbona nge ngomba kubaho mu buzima butangoye nta mpamvu yo kwirushya nyiri muto urumva cyangwa niba ugushaka ibyo ukora bikubyarira inyungu kuko ukiri muto koko nkora se byo ndibiza ibyara he eh ibyo si mukishyikiye mu ngiye rwose Adriane kandi ntuzatinda kubona isomo ntunza ni ibyo sha urumva ewe ndungutse nzapfa rwaje urumva sha kuzicuza Chuze wenyine ndabona je bamaje hano kubona yishimye byagenze bitera akavugiriza ari kose yabura kwishima ate se ntavuye ku isoko ntabwo uzi ko buri munsi isoko ajyana inyanya yeje aya acuruje ni wumva se sha ngo kandi wavuka mutakira ngo nakugurize ku mafaranga hari gitangaza kirimo se hego umugabo agirwa nundi Hey, ese mwiriwe di. Uje kubita akavugirizo. Aho rose iryara nkabona muvuga buya sije mwavuga garara. Ko nawe rege tangaza ye. Uzanyibona abantu bose bahagaze biganira ibyabo utangire kuvuga ngo barimo barakuvuga. Aya ijisho rigutuka inkuba niri gutuka inkumi ntiwariyoberwa. Hi nabonaga ari nkanje. Ese ubundi mumeze muti. Hewe turaho rwose nta kibazo. Tubona rwose tumeze neza. Bafashe neza rwose. Nawe da. Urabura kuvuga ku isoko ry'uyu munsi ryaguhiri. Warangiza ukavuga twe twiriwe hano. Sawa usambo buhera kandi se? Eh? Sha usanze cyakora ngiye ngiye kugenda. Eh ngaho sigarana na Adriane. Hari gahona afite ahantu tuzaba dusubira. Wagira ngo ariko ni Jerome kwirukanya. Oya ntabwo ari we nagiye ni gahona afite. Eh kandi bonde aho zavuga ko yihuta. Yagiye ahari yagiye da
buri agiye gushaka abatekere imitwe rwose wabimenye ni nabyo nahoze muserereza avuga ngo nta mpamvu yo kwivuna ngo arahinga mbese kubeshya no kunyanganya ni wo mwuga we ariko se buri uriya musore yiyicira ikikoko ariko se buri yakurikije ndi wo mu muryango wanyu uko nawe mbona bahuje natwe tujya tubyibazaho ariko mama ajya ambwira ngo se yajyaga abeshya ariko ntabwo yageze ahandongotse rwose no kuva kera ni kuriya yahoze mvasha ubuzi ko yigeze gukina akakahava akabura n'icyo ryarangiza akihindura umupfumu akajya abeshya abantu ntibishoboka nibyo yarabikoze se aha uzi ko kubeshya ari impano ye koko ndungutse nta mpano y'ibibi buriya amaze gutana n'abagore nka batatu yarababeshya akabarya utwabo yarangiza gutumara akabaturuka ewe kandi numva ngo n'iriya nzu yayiguze mu mafaranga y'umugore cyane rwose buriya yaramushutse bagura inzu ino kugira ngo azajye aza akora amafuti naho undi atabizi ewe ubwo umugore nawe azi ngo ingirwamugabo rwose iri muri bizinesi wahora n'iki arababeshya ngo afite bizinesi akora inaha ngo afite imiryango ikomeye reka sinakubwira barangiza nabo bakamwizera bakamuha amafaranga kandi ubwo shenge umukobwa nyirabukwe nuko ujyaho akavuga ngo nabonye umugabo w'umukire byaheye neza neza yamara kubona inoti zimushizeho bagahita batandukana nzaba mbarirwa da reka mureke nanjye nari mvuye ku isoko yego reka ngere mu rugo ndebe icyo umuntu yaterera mu itama reka nanjye njye gushaka ubwatsi bw'inka ubwo tuzongera rwose umunsi mwiza sawa nawe umunsi mwiza niko se sharire we karame inshuti nk'amaguru uyu munsi wari wazindukiye heze ku mbona ucyambaye imyenda y'akazi twari twageze mu bihugu nk'abashinzwe umutekano mu murenge byabaye ngombwa ko dutinde yo kubera ko hari byinshi bari bakiduhuguraho sugira ngo nimufite akazi kenshi ibyo nibyo da bahora baduhugura nyine baba bagira ngo n'umutekano urusheho kugenda neza birakwiye pe ni byiza cyane kuko ubujura bumaze iminsi buteye ikibazo cyane pe ubujura wahora n'igihora kumira wa mugabo we none se ariko ubundi wowe uraturuka he yewe ni ahantu nari ngiye gushakisha akaraka ko gukora bimwe byanjye byo kubaka none rero nsanze ibikoresho bidahagije biba ngombwa ko nzasubira ejo kugira ngo nawe ntube ufite byinshi byo gukora none ngakwita ku nyanya kubaka urugo rwawe ubwo bwubatsi bwawe bwa buri munsi waterera amaboko mu mufuka zo ukazarya iki rega mba ngomba gushakisha agafaranga ku bwinshi ngo nanjye mbeho neza ndakumva ariko se uravuga ibyo kubaho neza buriya ubona uriya ndungutse akora iki ko abayeho neza se nawe uratangaje kuko uravuga ndungutse nawe ushinzwe umutekano kuko ntabuze amanyanga ye ya buri munsi ndungutse jya kora cyangwa aho ntubeshye rwose ariko se ko mbona mu gihe gitamazino yigaragaje nabi nazamara igihe kingana iki ntabwo oya ntibizagutangaza iriya niyo mibereho ye kuva na kera na kare ejo yaguze n'umuntu ikintu yanze kumwishyura utyo rwose aho yakoresheje abakozi yanze kubahemba uriya mugabo yumva azagarukira hehe bivuga ibyo kwambura abakozi rwose ninjye uzi ukuntu yagiye kunyishyura abigenze kandi kuko di ndibuka ko ariwe wamusaniye inzu ariko wayigize neza urayikosora singize tuyigezeho ntubona umuke ifite ko iragaragara rwose irabengerana rwose kosobariye ko namushakagara urashaka kumwishyuza se kandi muri aya masaha oya oya dore ndabona ariyo dore singuriye ku ibaraza ni udukoresho twanjye nagira ngo ampe reka nkureke rero ubwo tuzasubira yewe reka nanjye ngire imuhira niyo ko bimeze yego genda murakoze cyane yewe ndungutse we ese wari uhari ese ni wowe jero bite ndungutse we yewe ni byiza cyane rwose kutaje kare se ubu wubatse ahangana ikira ahora ni ntabwo nubatse byagenze bite se kandi nsanze ibikoresho bidahari mbese dore telefone yawe irasomye di reka ndebera ni ubutumwa bugufi ese uyu ni umukobwa nari ndimo nshyiraho kandi birangiye anyemereye wangu ariko nawe uri hafi none se uramushakaho iki kandi nuko utabizi uyu ni umukire wawe undi wo ku rwego rwo hejuru
ubuziduka afite hariya mu mujyi wacu reka da uracyabaririza ngizibye se numwe wasanga unamuzi kandi yitwa Mukesha yewe acuriza hariya muri ya mazu yayandari inyuma y'isoko singaho ndamuzi cyane kuko icyo nakubwiraga ngo urasanga umuntu none se kuriya benshi yari yarabahakaniye wowe wamushoboje iki koko bantu ubwenge bucyawusha asoni uzi ko ngiye ndunguza unyitiranye ubu twabaye inshuti zikomeye ngiye gutangira njya mu iduka mfata icyo nshaka tu nta bintu byinshi bindi rwose uraseka wowe ntiworoshye rwose njyewe urase banyitiranye nyine aya n'ubu ntabwo ndabyemera kuko si n'ubu ibyo yakwemeye Mukesha afasha akuzi kubigiza nkana uyu urimo urakina rwose ubundi umukobwa uramuragira urumva ukamwumvisha uburyo ufite umuryango icyo bita famiye urumva ukamubwira ko ikomeye ku buryo agereranya umutungo afite n'uw'umubwira agasanga afite nk'ikarita imwe muri butike yose ababeshya wenda wanamubwiye ko uri umuhungu wa perezida wapisha ubazi ko mfite data w'umuherwe urumva ucuruza iyo ngiyo za burayi kandi arajya ukore ko n'umubeshya wabo wa mbere mubeshya njyewe wose wavugaga ko ufite so w'umuherwe hanyuma wowe ukaba ukora iki none se ngo ari iki ariko jero uzi ko wigiza nkana ntabwiye ko nta wundi ubizi ko mfite papa w'umuherwe urumva kuko wabimenye umutekano wanjye wa mucye iyo rero akaba ariyo mpamvu nyine ituma mbaho mu buzima busanzwe ngo woroheje nyine icyo kinyoma cyo kirapima toni rwose toni imwe wowe wazigize gishe reka nkubwire iki kinyoma nikitagukiza kizakwicisha akenyecesha aha papa wagize uti nakize ahubwo kabaye ubu muri ino minsi ndatangira kujya njya gucuruza ahubwo urumva naho ibyo gupfa byose njye waba ubandi cyangwa mbaye wanyuma kurigiza nkana rwose ndeka nzaba numva ibya ahubwo ngiye kujya mbagurira inzoga mu mirwa mbo ahubwo cyakaho rero nzagushyigikira wumva se aho ho ndahari rwose ntabwo uzongera kwicwa n'icyaka aho noneho ndebera udukoresho twanjye nigire mu rugo dore n'amasaha yo kurya arageze genda urebe hariya mu nguni aho mu nzu urabibona nyine nanjye ubu ndaje njye gutira Diliyani congo n'ipantaro nziza ubu njye guhura n'uwo mucuruzi wanjye nsa neza nkeye usanjye waje aho gasimba irimo igendere nyine byiyoresha nanjye nta bufasha bwawe ngo usabye rwose uzareke nzabaga nifashe niko sadiriye kwa naje kugushaka nkasanga ntuhari wari wanyarukiye wahora ni iki uguze igihe nagereye saa tanu z'ijoro reka shano gutsera yagiye gutugura kwa santere njye na jerome ariko uriya muntu ubwo amafaranga yakuriye nawe yaguhamagaye kuri telefone ngo tujyane arakubura reka naho ibyo amafaranga yo rwose ntaba yabuze aho ateka imitwe yababababa numva nahombye byinshi uriya muntu azisazira pe ubwo rero uzo yatangiye kubeshya ye reka da ngaho zimbwirire nibyo yari arimo atubwira nyine ukuntu byatangiye bavugana kuri telefone bibwirana yego ubwo akamubeshya ko ari umuhungu w'umuherwe ngo wibera hanze kata yewe ngo ise ngo ajya amwohereza amafaranga kuri konti murabona ngo afite ngo miliyoni eshanu yewe ariko iki ni igitangaza koko uriya nutunga miliyoni koko araba adafite konti muri banki ngo aragira amafaranga uravuga ntacyo zishaka abona gahunda yo kuzabana ngo igeze kure shaka winsetsa rwose ubwo se bazabana we muri iriya nzu naho itariye ubwo umugore wamufashe kuyigura ntabimenya ntabimenya bizagenda bite ntabwo umunsi we ntungutse naho uwo mugore we yaba ari kumwe nawe mu karere kamwe rwose yakubeshya nkanzwe ubu bari mu ntara zitandukanye ariko mw'abantu uzaba mwumva akazakurikira nabaho sindabona umuntu nk'uriya rwose ndungutse ateye ubwoba
dore ri cyansekeje ubwo ngo yaramubeshye gukora ubukwe azahita abwira se uri hanze abagure y'inzu maze bahite bava mu Rwanda ariko ibyo asigaye hanze hagana hehe aho ndumutse ni igitangaza n'ukuri ubwo se yatinyuka gusezerana azi ko afite undi mugore nubwo batasezeranye cyangwa banasezeranye nyuma akabona nta mujyanye hanze ubwo bakiranuka byose bageze ngo hari ikibazo bimuteye intego ye ni ukumuryaho amafaranga yarangiza agahita ashwana nawe nibyo ariko ameze ndakuraho ibyo ntibizamushobokera ndungutse rwose wagira ngo inyama y'ubwoba sinzi aho yashyize ariko ko nahoze numva muvuga kuri ndungutse ndi mu gikari umugore numvaga muvuga ngo ashaka kuzana n'uwaye ariko mama nawe urasetse gusa nahoze ndungutse urumva yoramutse bibaye haba harimo igitangaza aka nta kirimo kuri ndungutse rwose ariko mwokagira imana mwe uriya muntu azakwirwa he koko ubusa azazana undi hejuru yaba afite kandi azabashyiraye ibyo wicaba agamije ni amafaranga naho umugore rwose ntabwo aba amukunze amukunda ageze amanyanga yazanye inaha none agiye no gushoka abakobwa bino koko ngaho izina rye niryo rihora mu buyobozi bamurega ibintu by'abandi aba yaranyanganyije none agiye no kubeshya abana b'abandi maze mu minsi mike araba afite umugore w'umucuruzi urabeshya buriya agiye kuba umunyamafaranga nk'abandi bose cyane rwose ego mwabasinga mwe n'abagesera ariko ubanza afite imiti abatera si gusa mugane hari imiti afite ngaho reba amanyanga akora bakamufunga ariko ntajya amaramo iminsi ibiri adatashye uriya muntu rwose afite igiti nzaba mbarirwa ibye gusa nimureba ko muri inshuti ze nimutamugira inama ngo yisubireho muzamubura cyangwa mukamwishinga muzisanga muri gereza mutabizi aho yaburiya turamuzi ntiyadushuka rwose ngo tumukundire kandi wumva yiba amafaranga mwarangiza mukayasangira ariko mama ndakumva igihe twagendanye nawe wigeze ubona dukora nk'ibyo reka ihene mbi ntawe uyizirikaho inziza mwabana mwe reka natwe tuzi ubwenge uriya ntabwo yava adushuka ngo adushobore rwose cyo ngaho nimuze munyifashirize gutera intebe mu gikari umukwe wanjye ataza agasanga tutararangiza harya amasaha kuko ntageze reka dutere intebe iregereje rwose reka dutere intebe nawe byandungutse se wowe ukabyara reka ntabwo yadushuka azazira ibyago twese nta kibazo reka nibyo se ntabwo nkabya pe nawe si uku nkabiriza uri gushyiramo n'umwe oya we rwose iyo ntagera hano nari kuba mpombye byinshi rwose ni ukuri ariko ujya unshimisha ni ukuri sheri mbese ko watinze kugera hano byagenze gute nari nabanje kunyura ahantu kugira ngo mvugane na papa kuri interinete hari ibyo yashakaga kumbwira ku mibereho yanjye ni ukuri papa waragukunda cyane arankunda pe ubyongereho rwose ubishimangire ubu nyine nanjye ndashaka kumubwira agashaka uko nanjye nazajya gutura hanze kandi nawe tukajyana si byo se sheri guseka se ni ukuri rwose ukuntu aho dutangiriye gukundana nsigaye nishimye cyane sheri nibyo se ubanza rero nari ntegereje kugira ngo ubuzima bwanjye bugende neza pe oya ntunabishidikanyeho rwose ibyacu n'imana yabikoze gusa ni ukuri pe ni imigisha yonyine yonyine naho ubundi si iduka ryawe ko ari uko duteganya kuzajya kwiturira hanze ntiwari ugiye kureba ukuntu turi sendereza ari kuzura no hejuru ku buryo nawe wajya ubura aho uhagarara ariko nawe si ugukabya none se sheri uvuga ko tuzajya gutura hanze tutarasezerana byari byiza ariko ubu papa ntiyava ko mu mafaranga ntaramusangayo nibyo kandi uzi ko bitwara amafaranga menshi ubwo se umubwiye ko uzahita ujyayo ntiyabyemera we simbizi sha ariko nungutse igitekerezo di ntiwumva se ahubwo ni ikihe buriya kuko ufite amafaranga kuri konti waba ariyo akoresha hanyuma tugakora ubukwe bwacu sibyo niba ari butike tukazashinga indi hari icyo sheri ikibazo ni uko rino duka turifatanije na mukuru wanjye kandi ntacyo namubwira kuri gahunda yacu ubwo rero urumva ko tuyakoresheje sheri hazavuka ikibazo nyine wowe wakwirinda kubimubwira hanyuma tukagira indi konti muri banki tukayashyiraho urumva
akayakoresha byitwa ko ari uko ava kuri konti yanjye kugira ngo uwo mukuru wawe atabimenya cyangwa akabikeka. Ariko ubwo urumva yamenya ko mfite ubukwe akabura kuza cyangwa njye nabura kumutumira koko? Ngaho ibataje rero akambaza uko konti ihagaze, ubwo namusubiza iki sheri? Icyo wibikiraye impungenge, akubajije wamubwira ko nta kibazo, maze wowe ukirinda ko yajya kurebaho gusa. Gute se? Ikindi kandi ubukwe niburangira nta cyumuro kizashira papa atanyereje amafaranga tukayasubizaho. Imbere y'uko tujya gutura hanze cyangwa tutanayasubijeho, umukuru wawe yadukoreye ko twaba twigiriye hanze. Oya sha, sinayatinyuka guhemukira mukuru wanjye. Oya nangiye we niki duraga ntakira kumwumva rwose. Sheri uri icyana kibi. Sheri ndakumva. Uriya si wa mugabo w'inshuti yawe wambwiraga wagusaniye inzura? Nabona Jerome da niwe rwose. Uriya rero agukorera neza kandi vuba, ariko nawe utamwishyuye vuba ntakuboga ntimwakumvikana rwose. Ariko nibyo Sheri, none se buriya ntaje gushaka n'amafaranga yo kugura amarangi? Oya buriya nibyo bimuzanye. Yewe ndabona aje hano yabonye ko ariho turi. Ese umwiriwe mwiriwe mwiriwe di se ni wowe Jero? Ninjye. Komera cyane. None se umageze mukesha nkaba mbona agenda, ninjye ahunze se? Oya oya da, nuko nari mfite gahunda yo kugenda. Hehe, nari ngize ngo da ntabwo ari wowe rwose. Kiranga ariko we warujije kureba aya mafaranga y'amarangi. Ibintu rero tube tuganira buriya ngiye kuyazana ntugire ikibazo. Niko ndungu ndakumva. Ndabona waramufatishije neza rwose. Kumufatisha gusa aragenda akagusiga no mu iduka. Ibyo byonyine wavuze se ko ubundi ifaranga rye rifiteho uburenganzira se? Wagiye kuri banki kunzanira amafaranga? Reka da, buriya azi ngo ntayo ngura amarangi kandi ntabwo benshi. Ariko nawe mbona udasanzwe neza neza, kamashe ubundi watujyanye mu kabari inzoga turazinywa, kwenda kuzica muri kontwari hejuru y'amafaranga. Uko mwami mukeye mukagenda mbere burya ntabwo umwana no gutaha. Niko ndongo ibintu ntibikugwa amahoro, sinzi ngewe. Ako yuvana imideta aho ushaka ntasoni, urateta ku manywa y'ihangu koko? Nuko utazi kubona amafaranga ye tugiye kwimurira kuri konti yanjye ngo niyo tuzakoresha ubukwe da? Nshaye nka data. Nshabana we ndekare. Uravugisha ukuri se? Ntuheze mikubwire nsare. Nshya wababariye umukobwa w'abandi koko? Maze ubazi ko nyuma y'ubukwe tuzajya gutura hanze y'u Rwanda aho data yaneguriye. Yewe byahewe. Ariko ntubeshya wagira ngo uri umwuzukuru wa Semuhanuka. Kandi nawe uraje. Wowe ntugira so. Urumva waragize ngo gusa ni umuntu ukomeye kandi ufite imari hanze y'u Rwanda koko? Ubaja namuragiye gutyo z'urupfu yakwemera kuba ku mafaranga ye. Wowe tata we, ubwo se namara kuyaguha akabona ntabwo mugiye aho umusezeranya, uzabyitwara mute koko? Ibyo biroroshye rwose, abakobwa ni ba ntabwenge. Urumva nzahita mucika ntabwo azamenya iyo nerekeje. Shafi ibindi se azaba uzapfa nabi rwose, uzapfa nabi mbikubwire. Akaba intege imizi uko se ubona amaherezo yawe azaba yahe? Icyo nta mpungenge gifiteho rwose. Ubundi si yo ku iherezo rya twese ari urupfu? Mbiswa reka nkwihorere nzaba numva ibyawe. Uzaba ubyumva? Reka nsubire mu rugo nagira ngo nyine mbasuhuze. Reka sha ntasoni, uragenda atazanye ayo amafaranga kweri? Ese niyo mpamvu nageze hano ukambaza niba nje kureba amafaranga yo kugura irangi? None se wagize ngo niyo mpamvu nyine? Turashenga rwose. Yewe ibyo ubu ntibyoroshye. Reka mpagomeda harimo akantu nanjye nkaboneraho. Mva kandi ahubwo mu byo kurya cyangwa kunywa ubona hano, niba hari icyo ushaka wihe kabisa. Urumva aha ni iwanjye ugira impungenge. Yewe wowe fata unywe urye icyo ushaka. Niko diriye uba wiri mu rugo uyu munsi se? Kucyo mbajije gutyo se? Haba hari umutekano nishe se? Nawe wasetse rwose, uhise wumva ko aricyo kinzanye. Erega niko kazi kawe, none se ko niriwe mu rugo wagira ngo nkubwire iki?
none se wamenye ibyo bamucuti wawe ndungutse ko byagenze reka da mwiruka jo mu gitondo tuva ku isoko eh menya ko uyu munsi mu gitondo rero polisi yaje kumwitwarira mu rugi we mwazira iki siburana ariko atajya burana n'ibyaha ejo ngo yaratajye tukaba musaza abaturanye nda no kumukubita kandi ngo nakabari yari yiriwe anyweramo hari amafaranga yanze kwishyura kubera ubusinzi aritahira kandi koko ejo tuvanye ku isoko yarambwiye ngo tujyana ngo urenda muhakanira ubwo guhera izo saha niwe yahisanye nuko byagenze rero ntiwumva se ubu naho ngaho rero nta handi ariko se ubundi buriya amafaranga yirirwa anywera se yaba yibyo wamukobwara wa mukobwa mukesha yishukiye yirirwa aragira yarindagije ubwo naho urirwa ubaririza koko ubwo se ubona hari ikindi akora cyamuha amafaranga tikira kizatuma ahora serera n'ubuyobozi iteka ryose ajya ahora serera n'ubuyobozi ahora niki wumva ariko se ubundi buriya mwahise ahageze ujya mukamugira inama akava muri iriya tekamitwe rye koko uriya ntako tutamugize rwose yaratunaniye ngo kurya atavunikiye biramworoherara nukuri mbona akomeje ku bintu yazahava ari akarambo urumva yazahava ari umurambo kuba hagereye ngaho ninde musinzi ninde wanyanyagije abantu ninde warwanye ninde wanyanganyije abantu ninde wakubisekeye ninde wakomeretse n'indungutse aho kuvuga gake dore ndabona wa mukobwa yifatiye aje hano ubanza mushaka naho uriya rwose ateye impungenge babazwa n'umuntu yari amaze gutera imbere uyu mukobwa none kiriya gisambo cyamugezemo kiramuragira ashakira murindagiza turamuzi ndungutse we nigoze muke ko mbona wakataje werekeje hera ndese mwiriwe neza mwiriwe mwiriwe nawe mwiriwe uti ko nakataje nerekeje hehe narinje kukureba aha reka kubeshya gusa nanjye wanshakara nagushakaga da ngaho nyibwiraho ndungutse ari nahoze mu telefone ari kubanza yayifunze mbese ntabwo wamenye ibye byagenze gute nuko nangize ngo ugiye kumusura ahubwo ibyamubayeho kumusura se ari mu bitaro cyangwa mubaza nkana koko ngo mu bitaro wavuze ko ari muri gereza ra mara wa mukobwa ushatse wareba kure kuko rwose uriyangiriza pe uriyangiriza rwose bamufunze se arazira iki se kandi ni ukuri ijya umenya ko uri umukobwa ukiri muto urumva mukeye kandi rwose ufite uburyo bwiza bwo gutera imbere ni kwigisha amahirwe niba ushaka kwikura amata ku munwa wishinga ibinyoma by'ibisambo kutabibona koko uwo mugabo ntabwirwa yaragiye intare ayita intama ariko wa mugabo we wowe wita igisambo ninde koko uzi ko utagira isoni apfa ubwo rero uraho ngaho utazi ko ndungutse mwacuditse ari igisambo none se ko afunzwe yumwibwira ko afungiwe iki ariko abantu b'ubu mwabaye mute koko amagambo yanyu mudatuza kuvuga avuga murumva azabageza kuki mwiyemeje gusebanya gusa nta kindi mwakora nsingaho nyisimvuzi ivuzi ya cyane homura niba ari ingaruka uzazibona urumva uzazibona kandi uzicuza impamvu utanyumvise njye simvuga menshi yamwanga kumva ntiyanze no kubona simaze kubikubwira umva mbaze nkubwire ngo umugabo ntabwirwa yaragiye intara yita intama imwivuganye ati ntabawe nande cecekaho ratadiriye nyibwiriraho ndungutse arure ko ayo uyu mugabo avuga ariko ntabwo yakubeshye ndungutse polisi yasinziza kumureba ngo yateje umutekano muke yasinze yibaba nyagasani we ntabwo mbyumva rwose none se yanyweye bingana iki ku buryo ahungabanya umutekano polisi ikarinda n'ubwiza kumufata si ibyo nakubwira gasa ubwo wagize ngo niyo makosa yonyine rero akora aho agereye ino ntawe utavuga ko ari umutekamutwe abantu bose baramumenye ariko wa mugabo ubundi hari icyo musanzwe mumva ku buryo wamusebya gutyo kikize uramenye rwose mvuga nabi se hari ibyo nshaka se kandi igihe uzanabaze n'abandi bose iyo ngeso nta n'umwe yinziwe sinjya nyigira yo kuvuga guzwa no kuvuga ubusa si nguyu mubaza ndungutse ntumuzi ubu wajya kubona ukabona aratashye ntiwamenya ibyo byo wagira ngo ni imiti abatera pe ari abashuka ari abashinzwe umutekano ari abarimanganya abatuburira bose ntawe umunanira imiti iki se ko aba ari uko aba yabananiye gusa ubwo ndabizi mba mushaka kumwaka ruswa ariko akabangira ngaho rero si ngaho ariko ndapfa iki nawe ariko ngeragazwe gatumwa karinda urugo humura uzaba wirebera kandi uzambwira ko ibyo nakubwiraga ntakubeshyaga ubundi ngo umuhana avayo ntumuhana ajya nasohoka reka mbareke nigendere ndabona ntacyo mumariye ugira se bakumarira iki hoshe wigendere tuguhaye amakuru se ntiwumve se wawe uko byifashe genda umusure ubwo
rw'amataryo ubukibukabusha umugabo ko numva atangiye kuririmba atarasomara naririmba kuririmba ariko ni ibintu bye rwose arakabaho we rwose n'umutsumo yamushimira yamushimira ntacyo ntabwo naheruka kubyeri kwiharira n'ibibi icyo ntekereshaje rome joro ni ukuri n'ubutaha uzadutumire cya rome n'ubu uzadutumire ja mwebwe ni mumwe rwose inzoga zisa ko atari ikimwana kandi n'izinashira turazana izindi mwe mumwe byeri Buriyange muzandena namaze gusoma rimwe rero ubwo numwe ndimo ndiyongeza agiye ni imitsi ya mukesha turimo tunyunyuza kwenda avuga se mukesha nta munyunyuza ze ngo ureba wowe shauriya mukobwa w'abantu hemukira ndaka kutera icumu ntazakuvaga n'ubwoba bwe ntago rwose ibyo mwumva tutangiye kuzana ibintu bya parapara ibintu by'ubwoba ukuntu wahoze uvuga ngo n'ubutaha nzagutumire wumva kava hesha reka da nivugira agata none wakabimenye nongera untumire ngira ngo wenda urakomeje ariko nshaka mukesha hari igihe yigeze kujyanye kuri polisi maze asanga ndi kumwe na sharire ukamubwira ukuntu uri indyarya y'umutekamutwe reka uriya muzazi igihe yaratangiye gusoma mbere nta kibazo ubundi reka mubaze diriyani nako mbabaze mwese ikigabo cyabaye gute ko iyo kidahwihwishije utugamba cyucuri wiwiwiwi cyumva nta muhuro gifite kiba kiri mu bikigo mukesha nawe ko yamusomeye ngo ngwino urore ngira ngo ubu naho bahurira ntiyamusuhuze umva rero njye mbabwire tubwire kuriya rwose reka ngiye narangije kumucurika uzamucurana ngiye narangije kumwemeza uburyo abantu bino batamvuga neza reka ari nayo mpamvu nyine papa ataba mu rwanda nyine ngiye kwibera iyo mu mahanga azi ko atavuga rumwe n'abo mu muryango we bityo akaba yarahisemo nyine kwigira hanze none rero nanjye namubwiye ko ari iyo mpamvu nyine batamvuga neza aho hanze ariko mwabagabo ni igitangaza kumva gusa wa ntumutse wa mama wanyumvira akubu ni munyumvira mwuka mwuka yashyizemo umwuka atanarenze umudugudu haba nizuye yayisohokaga mu rutangaga no gusenga nibura abagabo natumiye neza ikaraba urundi utangiye umwe kujya abantu rero amenye ko ndi uwo mu muryango wawe rwose ntiyazongera no kumvugisha ahubwo ntuzigere urihibutse atatazava hamvumbura we kandi naramuvanamo amafaranga nshya imituku amafaranga yoga puje yukabyara leta yaguha ubwo nkubwire rero nshya niya ngewe gasanga nzaba rumva ibya ese ubundi watubwiye ibyo waduhamagariye tutavaho ariko nasinze murandira mukabona nasinze tubwire ibyo waduhamagariye tutavaho dusinda utaratubwiye utaratubwiye tuganire ntange numva gatanye wowe wafamba wowe wajya kubura ukabura ntange kuba ari mu ntizi ntari iri zirahari rwose urazibona naho ubundi rero ibyo muvuga nibyo rwose reka mbabwire ubu nagira ngo mukomeze mumfashe mu gutegura hano mu rugo bagufashe ariko wowe jya unyuma kuko ndagira ngo mukesha azabone ko mfite gahunda nziza nzima isobanutse urumva hanyuma azagume nyine andundurire andundire nyine azizana imbere yanjye imituku inote nungutse
ariko ndongo ndakumbaje ro wabonye ko natere hagati uyu ngura cyaka ndorome atere uko giye ufasha muze iyi mukubita ruko kwiravuga ngo ngomeje kugufasha aha una uri kumfatana nyine ariko rero ariko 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 Rijo wabuze hano ubwo nange ndi kunyunyuza imitsi ya mukobwa nk'ikirondwe ku ruhu harahongera ngo hagati makarankoma nange ryo nange ryo jero nange uzi gurya ibyo tavurike nange mbamuri ya mukobwa babasha muri azi ko afite za magabo zizamuro kandi yoroye mpisemo avuga kwa ariko rero mwabagabo urumva gasaro utagiye kuririmba hino kuva ya mugeje rwoze ndanamukunda nakane rahe by'amafaranga byo rasho bimwe bimwe rwose Nacyo bikugura tuzajya tugufasha ariko uzatubwire kugufasha kububeshya rwose umva reka bamari vuye rege ngo muri mwe nuri ntanu wabishobora ariko nawe nzasaba ubufasha uzirorere ubonye wakora ndungutse uzasaba ubufasha ndungutse uravuga ikize wowe ubusanu wampaye inka reka kubwira Yine wandi sokana iko uzabage wifa kabisa sha ariko nibinakugamo gasana karwizi bukira ntuzapamagaze rwose yego yabwo ndamaze aha ndamaze kaza ndakuboye uri nakigira ndamaze sizi libare cyo zashora Wano kuvuga guza cyo kunywa bye. Wo soretsa mayanga ikintu ushoboye ne. Mubaze juru. Ako ariko mwizere kama. Bane ngitimenye ko. Kuri bwo madriyane notaye kuri. Yasi. Mumba mweze kavaze kubageramo. Buri wese azagiye kuvuga ibyo atategereje no uvuze kureka yewe yago byerira ryo wari yewe ndumva rwose natsinzwe ndaje ndaje basize rwo ndabona bwije kandi nkaje nayo ntabwo atse iza wiyiri iyo rero kabisa izo wese ukareka kubwire adiriya sije kwa bijama Ibye nibye rero ranye naze byakwirirwa bidushya pe. Urumva? Gahe nkakuzahirira. Ejo ugiye guhinga wita bibiri. Ariko uzamera uti. Ibye nge ndungu tato. Uzamera uti kuzahirira. Ntabikora ibyo rwose. Izo yarahinze. Bikora abatindi nkamwe. Ndongo nono je ntabwo ndumutse. Bikora abatindi nkamwe. Atabatindi sha. Ngo abatindi rwose. Izo yarafitira. Yarafitahi. Uzamera uti. Ntabwo bunebwe n'ubunenganeze. Rwose. Haja umunsi ya mitwaye togosheje kange gapfubasha Mubarize Oba Mubarize ibyo muri mugira mwemwe Yewe ndungutse imitwe nijora kumfubara Niyo byagenda bita Bo ariko muzi nibindi Ni mwe byeri murangiza mutaye Bo Nayo magambo yandi Yewe ndungutse yamvaneho Bo reka ubwire ndungutse mutongere yamvaneho Bo uzapfuza kizeru komeza Yesu bude zekandi bora rakize imizi yanyu kumbize tagishye kano kwa 42 iyo bizu reka gindo gutse ni ifite ubwo abako izinwa rwose hano zazaga Yesu zazaga tugarongera uti 40 nabawe ibakarita asize bo gutaye gutaye Ariko shaje zero maze iminsi wariburishije aha Sinzi cyo wihugikanye hiryo Nasigaho ntacyo nihugikanye
Let's go and get me with the streets to another. So, Nakasu, why did I go on a wheel confidence when that crushing and energy? I go, she grew on a cruise. I am a lift of my skill, Korea, not to you, I'm afraid it goes. My missus come up on them. Let's go and lawyer, let's go to check to see you. Now, who has any afraid the shah? Reganona, the Honda says the Solan would say move a hole. Can't really undo what the shah. After me, young, we call me. Na mpamvu yo gupfusha amahirwe ubusa. Iyo mufite gahunda yo kuzajya gutura hanze. Urabaza. Nyamara wa mukobwa wo kugunga kuzaguta mu manga. Ariko mpubuka gute. Shize rwose nawe ugira impungenge z'ubusa. Oya barahunze kandi bizakugaruka pe. Video atesha tuko ntakira n'abantu. Kwera umusore witonda. Ashimwa na bose. Kandi akaba atari umukene cyane. Uretse kuri umunyuko. Yabera muri. Andi shangu nyamaswa idakenga yishwe n'umututizi. Ntabwo uzi mu myozi iri sha sitabashije kubona umusore nka ndungutse mbese ufite umuryango ukomeye kuriye. Kandi izo nyamaswa umbwira njye ntabwo ndi nyamaswa. Ariko ibyo ko ari ibyo kubwira hari ukuri kwabyo ufite. Kuki se wumva ko atakubeshye? Ntabwo yambeshya rwose naramubonye. Ubwo rero izo mpungenge zawe sinzi aho zishingiye. Ahubwo sinzi aho yatinzere yambwiye ko aza kundeba akambwira igihe papa we azazira mu Rwanda gutaha ubukwe bwacu. Ndabona atari kuza sinzi aho yatinze rwose. Zaba ndahana umwana w'umunyarwanda da. Aho nimereye. Ahubwo we, dore ngo uriya hirya yambaye agashati kirabura. Umubonye? Uravuga uriya ndeba hariya hirya se? Kandi ko bacuruza amakarita ya telefone? Rwose, muriya. Harya ngo muzajya gutura hanze y'u Rwanda nimurangiza ubukwe bwanyu. Yego ngiye. Bagize guharuga umuntu azavukira mu Rwanda asakana rusaziramo. Nta bashenge. Abagiriya bajya baragenda mama we. Dore ndabona zerekana iki kigega atava hano nyuma. Yo, bite sheri. Ko watinze byagenze bite koko? Natinze cyane rwose. Ariko nuko nabanje kujya kuri internet kuvugana na papa. Okay. Kandi nari nagiye. Nibyo se mwavuganye? None se ngo azahagera ryari ku munsi wegereje sheri? Sha ni ibibazo pe. Ngo ngo iki? Ni ibibazo rwose. Cyakinze bite se kandi? Ngo yashyize ikibazo cy'umutekano none ngo akazi nako kabaye kenshi. Mana ya. Ngo ntagishoboye kuboneka. Ngaho da. Numva ibyanyu nyamara. Mana we, Shiri. Ndakumva rwose. Ndeka ibibazo. Ubwo si ubukwe bwacu buzaba koko adahari? Sha byamuhangayikije nanjye bikomeye. Yambwiye ariko ngo twihangane nta kundi. Ngo azashaka undi wo mu muryango amuhagararire. Mana yanjye. Birababaje pe. Mukunzi rwose ntugire impungenge kuko namubwiye ko ya gahunda yo kujya gutura hanze y'u Rwanda mbwira ko abirimo kandi bizatungana vuba. Wawu ntiwumva se ahubwo sheri nta kibazo tuzakora uko dushoboye ariko rwose umubwire akoresha uko ashoboye maze kurambirwa amagambo y'abantu bino. Reka nkomeze rero nari ngiye kureba umuyobozi ku murenge hato nasanga yatashye kuko ndabona amasaha yo kurangiza akazi yegereje. Nibyo rwose ngaho genda umurebe kandi dukomeze imyiteguro neza. Sawa sawa rero. Sawa sheri. Ngaho sigarukana na mugenzi wawe. Sawa bye. Jeze ntiwibyese kandi ra. Uyu musore afite gahunda nibyo nakubwiye. Nta gahunda yambana rwose. Gusa urabona adatangiye kugucirika acirika kubeshya ngo se ntazaboneka. Nkubwire. Uyu we ni uw'amanyanga rwose kuko bimugaragara no ku maso pe. Akoshize ubwo si ishyari ugize ariko ibyo yavuze bibaho kandi nta muntu utagira impamvu zimutungura nta gitangaza ngiye mbibonamo. Nyamara sha umukesha amafaranga uyu mutanga ngo urahuriya musore zicuza. Mwicuza iki se? Kandi wibuke ko ririya duka rifatanyije na mukuru wawe. Ariko ufite ikibazo kishize. Kuri ayo mafaranga ndimo ntanga azagaruka agasubira aho avuye. Ibyo hari ikibazo ubibonamo? Kuki se wumva ko adafite gahunda yo kugira ngo kurya amafaranga yawe? Narangiza gute? Ntabwo yambe. Iki cyo kuki utajya ugitekerezaho? Reka ibyo ni inzozi zawe gusa. Ahubwo urumva se yarenga akemera ko dusezerana? Aha, abasore b'iki gihe we ntubazi. Ntabwo ari muri abo uvuga. Sawa, akwizeza ibitangaza, wabinjije nawe ugatangara. Ukazisanga yaragutaye, ugasigara utazi n'itariki y'umunsi ugezeho. Ariko ayo magambo yose ni ay'iki?
cyangwa babajwe nuko atari wowe yakunze. Reka mama we ndarengana. Nkunda nk'izo sinzifuza n'Imana izazindinde. Usambabajwe na Fred wanzwe ntacyabaye. Ese ubundi wa Fred ukomeza kuvuga niba ko babaje wazamusanze? Nakubujije. Baradindura ikiganiro muke. Kuko ndumva tudahuza. Ariko n'ubundi niwe wabitangije. Ashenga guritse neza neza neza. Bego munaniro. Ibi ni ugucika impagatsa rwose. None uyu munsi sinzi icyuza kuduhemba kuko akazi ariko mwigira ikibazo n'ubuze mwe mfite ikibazo cyangwa urugo ntiturukesheje mwabaye ugararutahamo namara kurugira bazavuga ati rwose dore azemera rwose nzaba ndehebye muvuga nkazamenya ko mubeje hazabimenya ibintu rwose mubyihore uwawe utaha muri nuzu rwose hari uwajedikanya guturuka mu muryango ukomeye ariko nawe nonsense ubwo se kwamubwiye ko nimurangiza gukora ubukwe muzahita mwimukira hanze y'igihugu nabona mutagiye uzamuheshya ngo iki noneho ko wigenje ngaho ahambwe ndahira kutazasezera nawe sha murigeza nkaryamanyanga rwose amanyanga rirageze uzi icyo ni ikibazo koko kibazo cy'iki cyoroshye kurya toko shawagiye wite kibazo kibazo koko imitwe natetse ni myinshi urumva kandi ku bintu biruta iki rero nicyo cyoroheje imbere yanjye rwose ubwire ndungutse uko kwiyemera kwa gutakuka yariyemera cyane aka mwazagiye mureka ko nta bwenge muzi sha twese waburabose urugo hari uwaruzi ko rwacya gutya waburabose none se byose za amafaranga ye aye yo nyine gusa ntaryagira umva umva kandi ubwo surumva ibyo uvuze byerekeranye gutize twakubaje uko uzabigenza nabo namutimutse nyuma yo gukora ubukwe ariko nyumvira ibyo urimo kudusubiza umva reka amasubizi dusubize babwire mukuru ho gushidikanya mufite ndagira ngo mpamenyeshe ko ibyo ari ikibazo toto ikibazo kigize gitya to cyoroheje cy'amafuti urumva kandi wibuke ko atantegeka nacyo yanza noho nabishaka urumva naho yabizana na mukosora kuba yararangije kwitwa umugore wanjye unyumvira unyumvire nuko ubwo se niba uzajya unamukubita ubwo ko kuzamuza mukosora nyine mu gihe yazana naho amuri nuka ariko kasana ukajya wirengagiza menya ko ndungutse yakunze amafaranga naho mukesha w'amafaranga namushiraho ubwo zorumva ndungutse bazaba bagihuriye kandi nari nirengagije da ariko se ko bazaba barasezeranye imbere y'amategeko niko jero ugurumva azamucikira ahaheze mbabarira umbwire ariko jambo urasetsa rwose ibyo biroroshye reka nzarangize gufatisha inote ze zose maze ubundi nkwereke ni ukumubwira ko ngiye hanze y'igihugu gutegura neza aho tuzaba ubwo se uzajya hanze y'igihugu nta n'aho uzi koko ariko iyo ngiyo ipfubye nkiri hano rwose ugupfuba gusa umva diriya ndakumva genda uzane ya mazi tuze gusiga twuhiye ziriya ndabo tumaze gutera hano naho gasantawe n'ibitekerezo by'abana sinzi aho bizamugeza mpaye we avuga ibitekerezo rwose mbona sinzi uko wabaye rwose kandi umuntu avuga ukuri nawe ngo ni iby'abana ariko mva abantu mva reka mpamvu ntuzi aho bizakugeza reka nkwiburire njye nzahita mvino urumva telefone nzihindure nzarebe ko atazarambirwa mu nzu ye wenyine akavamo agasubira iwabo ubwo sizi ko uzaba umuhimye none wibagije ko uzaba umusize mu nzu kandi mwarasezeranye azahita nyine agurisha iyi nzu yiyishyure mva reka ubwo zorumva mfashe rumwe ibyo urimo uribeshya rwose nta burenganzira azaba yifiteho hano urumva utese kandi muzamwaravanze umutungo ye baba we ariko si rero uzi ko yabagiye ko inzu n'ikibanza byanditse kuri wa mugore w'utuye mu cyaro kandi koko disi uzi ko atagurisha ariko shandungu ubuhemu urimo ushatse wabureka rwose ubuhemu ubuhe uzi ko ngira urumva nabirabura ugije kuba ufite undi mugore nubwo mutasezeranye none ugiye kumugereka undi rwihishwa unamuhemukire uriya mwana w'umukobwa koko ushaka mwazagiye muvanaho ubutesa urakabije rwose mugiye muvanaho ubutesa ushaka rwose ubuze tutari iby'indangare mu gihe tukiri ku isi twazabirira hehe
mwijuru cyangwa ijoro ba ubwo nawe mubateganyije uru koko ntari teganya uri moreto ka rwose fite ikibazo uri moreto ka pe umva shandongo mbwira ndakumva ndushye rwose ndarushye urarushye eh turekeraho twitahire tuze kubona igihe tujya kunywera nyine za nzoga uba watwemereye uko bimeze ko zihari bazugira ngo hari ikibazo mbere yo kupanga iby'inzoga rero nge mfite akabaso nanga kuvura nibibazo buri gihe rwose ndumva ukene butangiye kunyurira no kugira ukandebera twadufaranga amaze iminsi nkorera hano nanjye ngiye kureba uko nigenza ahubwo nanjye nendaga kurivuga rwose oya turashize kuyadushakira dore tumaze n'iminsi ntacyo rwose tubona dore twiri guhanga mu rwayo tugukorera rwose none se twatungwa n'ikimeze nawe mwe mushira ubwoba rwose nta mpungenge nta mpungenge ariko ntabwo ari ikibazo wangu oya ariko ntangazwa n'ukuntu uhora uvuga ngo nta kibazo nta kibazo nyine urimo uduhereza iki se amafaranga se udutega iminsi tuzajya turya umwuka wowe ariko ndugo ubuko kurareba asanga nta kibazo gihari aho ibyo ntakabituzaneho tuba dukeneye amafaranga rwose twakoreye ariko mwagiye mwitonda abantu gute se igihe tuba tumaze amafaranga hari nzayabaha mufite ikihe kibazo niba hari se ufite ikibazo cy'uko utaduha nayawe ariko yaduhembye yes ikibazo rwose umva mbabwire mwese nuko ndimo kambere nk'abantu bino wagira ngo hari ibyabo nariye bahora bamvuga ukagira ngo kumvuga babigiramo inyungu none se twe twakuvuze ko dushaka amafaranga yacu umva reka nkubwire gasa shingura uriya mugozi urumva maze ujyane na biriya bikoresho mu nzu tukarabe dore amasaha yageze kure tunitaye ndetse aho ugomba kuduhereza amafaranga reka nkushingure ugomba kuduhemba wowe urumva ariko ndetse ikibazo agomba kutwishyura rwose natwishyura ibyo bamvuga byo rwose ni ukubera amanyanga ye ariko se araho uzajya rwose bagutere ku wakajwe kubera ayo manyanga yawe niko ntituzaburere bazabutera naho singaho niko nimutuze rwose mbabaze kari mwebwe inshuti ngiri no none nkaba numva mushaka kumpinduka koko byagenze gute none ubwo kutatwishyura se urumva tuzagufasha mu bukwe bwawe ninde wajya kwitanya gusa se gutyo gusa mumbabarire muzambe hafi mu bukwe bwanjye naho amafaranga yanyu yo ndaje nshaje uko mubeshya yame hanyuma nyabahe rwose ahaha kumubeshya koko ariko se mwabakaba turavumva reka mbabaze aya mafaranga yo mu manyanga twebwe azatugwaho ibyo bivanaho bana jirobe rwose ibyo bivanaho si icyuya cyanjye mba nabize boshye ari igihe wagiye kubeshya uriya mukobwa si igihe wagiye kumubeshya yego da twese igihe wamubeshye rwose twe twakoze akazi tugomba guhembwa ntabwo hari ibyo tubifitemo nawe inzoga mwanyoye nazo mwari mwazikoreye inzoga natwishyure natwe tumugurire ikibazo twe duhembwa inzoga turi ubuzima suko ahubwo se nyine twe twarakoze naduhembe hanyuma natwe tujye kubaha reka mutuze nzabahemba ibintu byoroshye si ikibazo rwose umva twaganiriye cyane ariko ntibagiye kukubaza icyo washakiraga ndungutse wagira amatsiko nawe ese burya niba ashaka naje nsanga muganira ngira ngo yaraje kukwisura reka mama oya naje gushaka ndungutse rwose naje kumushaka ngo amenye kudufaranga nakoreye ubukene burandembeje neza aha ko mbona asigaye atavuga neza se ntacyo namubaza ngo anyibwirire rwose oya se kandi muke utambwira ko mutumvikana ubwo se mwazagezehe koko ese koko ihorere muko uvuga abatarabona wumva numva sinzi ukomeze rwose aya maganyara ese ya gahunda wajya kumbwira igezeye ko nategereje ngahewe ya gahunda shaje zere byihorere ntacyo uzi ka ariko se kumva usa naho utishimye ufite ikibazo cy'ikoko wa mugani kukwishima nari ngutezeho nyuma y'ubukwe bwawe ntacyo mbona reka ntayo ntakirimo rwose aha nimwicecekere mw'abantu mwe ndishimye ariko da nako nta kibazo mfite oya we dushushanya rwose ahubwo mbwira umunsi muzafatiraho ikirere ntabwo twaze igikapu niko bimeze jezeri ntuwumushinyaguzi uva mugeze mu ndimi ntazi rata mukesha we ngiye kugira igihe ari bugarukire nze kumureba nyihera utwo dufaranga ntabwo mbizi cyangwa nimero ye ntiyifite muhamagare kuri telefone wumva aho ari
buriya se ko nimero agira utazi bara nimero akoresheje uyu munsi ntabwo ari zakoresheje nge byaranyubiye rwose ariko wanza hari ibyo abayikanga si gusa ariko reka mbasabe ni munyihangane ndumva ari umuntu nshaka hanze nimwe muganira ndaje ngaho murebe da niko se gasana we ndakumva jize aho ibyo uyu muntu ni shyashyara mbona wagira ngo muri uru rugo si amahoro nshyize nanjye niko bikeka none se ko mbona ahora yigunze ubu hari amahoro aharangwa koko ariko ubundi uriya mugabo usanzwe umuzi neza umva ntamunsi ariko simuzi bihagije dore nta mwaka urashiraje gutura ino uretse ko dukunze kuba turi kumwe kenshi naho nta byinshi njya mubaza rwose uriya mukobwa naramuhanye ngo banze yitondere uriya musore none ndabone mu minsi ya mbere bitangiye kuba nabi waramuhannye se koko ceceka gusa waramuhannye naramuhannye ndamuhanura arangarananira uravuga gutyo ntacyo uze ubwo se urabona yambaye igitenge mu mutwe ukagira ngo n'undi murimbo buriya mu mutwe urimo ibishyundu wagira ngo barwanye mumena umutwe ese mama nuko nguko bimeze rwose sinagize ngo ni bya bindi by'abageni babanza kwigaragaza neza bambara mu minsi ya mbere naho nibyo ubu nanjye mba naramukoreye ariko kunyishyura byabaye urundi rugamba sinjye uzabona nyabonye ninongera ntibishoboka rwose ubu ni nk'ukuntu usanga mukuru wa mukesha yitotomba ngo ibintu muri butike byashizemo da kandi byashiriye kuri uyu muhungu aba aritegura ubukwe ahubwo yavuze ko nawe aje bagahangana ye cyane yabivuze rwose aha muraje murebe ibitangaza rero sibwo urugamba ruremye wasi sinumva ngo nawe wari mu nshuti z'amagara sha muzagira ibibazo singiye kukubera reka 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 da babarira njye nazanaga n'akazi naho ibyo bindi ndarengana rwose naho ubundi se wagize ngo imvura muri ino minsi ntiyari imeze nabi rwose twari twashize none se mukera abantu muvuganye umwanya rero wagira ngo ni bizinesi mwapangaga aha bizinesi bizinesi zira wa mukobwa we wahora n'ikikorera arimo nturi ibibazo afitanye na ndungutse ese ko numva ntawe badafitanye ibibazo we ariko nta mugabo utagira ibibazo nawe rwose jizere ntugakabye wayasigaho wivuga utyo di numvise benshi uretse ko n'ibibazo bitandukanye ni ukwihangana da njye ndabona umunsi nta kingendekeye neza ubwo namubonye ngo ndebe ko yampemba gusa ubaye mubi pe ese mukeneye kuvuga ko mutameranye neza babarira jize afata abari aho hafi akananyiyumvira ugize ngo ari hafi aha ukaba wabimije uzi ko nawe uri nka we ngaho munyereke mwishyuze munyereke rwose ariko nawe ntiwumvira nawe oya namunyereke ko uzi se ko ashobora kuba atinya ko yaba ari hafi aha wigeze wumva abyemeza aya jeze mureke ntabwo ni ifaranga rimuvugisha nawe ari wowe ariko nawe ari wowe wowe se ntiwavuga ntiwumva se ko mukesha yahoze aduhesha ko batameranye neza none natangiye kubigaragaza ngaragaza ibiki jeze wimbeshyera reka ntacyo rwose nigize mvuga nifugiraga gusa erega turi bakuru tubyihore nifugiraga da oya ibyo tuvuga njyeni ndakeka ko ndungutse yaduhamagariye kutwishyura nibyo rwose ndambaye guhora nishyuza kuki ariko atanyumva njyewe mba narakoze mukorera neza kubera jero nibyo rwose nibyo rwose kabisa niba atari byo uvuga twigendere dufate izindi ngamba ushaka ariko numva ntabwo tuzakomeza mu mikino ariko rero muhumure rwose icyo nacyo kiri mu byo nabahamagariye ariko nimutuze kandi munafashe uraba udashaka ko tugufasha mu kubeshya nk'uko wabimenyereye rwose tuza wumva ariko gusa icya mbere mbasaba ni ukubika ibanga ubu ndashaka kuvana ibintu byose muri iriya duka ngo iduka urashaka kurisahura cyane rwose
aha ndetse katari kuisahura n'undi ni ryanje ariko n'urwanze no gusara wanasaza harida usuruva ari muzima oya mwigira ikibazo rwose nge ndungutse ndi muzima nta kibazo ahubwo mwumva icyo ushaka ko mwafasha rekata aho ndumva ntabasha rwose mfaka cyane kankubwire ndumva ubaje wifashe mfa nubwo wifashe eh ariko ubwo wazaje ubugabanye ubwo se ntabwo ukeneye ko nkwishyura none se kugomba kumwishyura kuko yagukoreye urumva atagufasha utamwishyura yehora mwumbarize nawe ibyo ntacyo ahubwo adiria uraza kuntiza igare hanyuma muzaniza n'ahantu ushobora gushyira bimwe mu bicuruzwa zavanayo urumva twumvikane ndungutse urumva njye ndumva iyo migambi mibisha yawe sinyigushyigikiye kandi nawe njye siniteguye no kugufasha uzabajye wifashe nanjye wapi uko nabaye kuramaza ndungu nanjye ntabwo mbemeje ko muheranye mwese ko cyakuri gare iyo uzapfe kuza rwose ndigutize ariko nibarifata ntabwo uzanyira rwose harari kuzuka kuko numva kuko mudashaka kumfasha kandi munari murirengagije koko inzoga nagiye mbagurira ko heke bo inzoga nagiye mbagurira reka nkubaze noneho wazituguriraga ngo tugufashe mu bibi amabi yawe nta bibi ngamije ngamije rwose ni wowe ubi ntabyo rwose nabi gusa nyuma yaho umenye kuzagira ingorane ngende sha wintege iminsi urumva ni wewe uyitwe ibyo nakoze bikomeye n'ibyinshi nkaswe ibingibi ntabwo bafite na gato rero umva kamenyera umva kamenyero harya wibuka ko inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi nakubwira iki komeza ubinzira bwoba shaka kandi kwa bwoba havuze impunzi mwebwe ntimugire ikibazo ku mafaranga yanyu naho ibyagasana avuga ntabwo azi ibyo arimo urumva uriya mugore ndaje munyage maze mpite nkarenga maze nzaruraho azankura nyumvira ari inkunga zawe nanyoye nyinshi ariko ubu uracyazimwa mwe nimumfashe ntake usambu nubwo butiriganya koko niko kubuye butiriganya nubwo ntabasha kuzigarura ngo nzigusubize naho ubundi sindi mu byawe wakwiha uruteja akazigarura tukazimuha ariko we mwavuze gahoro nakumvaga ko mama ari hanze ahangaha kandi koko we kandi abakecuru ntibajya ashaka bihanganira amafuti nk'ariya ntibajya imbizi nayo rwose si nguko mu muvuzi wagira ngo yabumvaga dore arimo arahamagara Adiriyani hanze aho ngaho kandi koko ndumva akomeje kuvuga za hano we waje hano niko Adiriyani ndakumva mukecuru aho naguhamagariye ubwo ntiwumvaga cyangwa harimo no kwirengagiza gusa ndakumva ngaho mbwira mama inka yawe ikiziriko yagiciye inka yawe ikiziriko yagiciye genda wongere uyifate uyisubize mu kiraro dore nge nta n'imbaraga nifitiye zo kwirirwa nsimbukana nayo yanayo isigaye yarayoberanye rwose ku bwatsi bufite icyo kiziriko igiye guha yewe yego reka ngende nyisubizemo ndaje wangu sawa sawa ese burya mwese mwaje hano twese turi hano mukecuru turi hano niko ndungu ndakumva mama ibintu nigeze kumva uvuga mvise mvuga none mukanya nkaba numvise nakuzukuru kanjye nako kaje kabimbwira wawe ubikomeje koko ntibikize kandi ko twavuze byinshi umva mbese twavuze byinshi ngo urashaka gusahura ririya duka ry'uriya mukobwa nako umugore wawe ibyo ntabyo nigeze mvuga rwose murambeshye pe nigeze mvuga ariko koko nubwo nshaje wumva ntakibasha kumva nyamara wa mwana we ibyo urimo ariko nyamara ibi bibiki ariko ariko ukundi byaba byo hari icyo bikurebaho mwagiye mwumva ibibagenewe ariko ntibagenewe rwose washyakiye ukuntu ubwira mama wawe uyu se aracyagira umuco nta muco akigira icyo akora nkubwire wa mwana we umbwira se umbwire ntirimo ntibigusiga amahoro ndakurahiye pe ariko ubundi mukecuru bakuntumyeho cyangwa keravuga usohoke rwose ntabwo ukenewe muri kino kiganiro ariko murumvara ariko murangije ntabwo ukeneye rwose aha dore aho nibereye wo kagira imana wabazigaba ndagiye kandi nuko mvuga gusa nkigendera kandi wibuke ko ijambo rya mukuru riratinda ntiriheta fani iyo migana aho ngaho yawe ushigende rwose ijyane genda rwose rero ndungutse oya wagiye wubaha abantu oya ngiye hari ibyo mbona ariko murumvara avuga imigani aha dore aho nibereye wo kagira imana we uwabazigaba ndagiye kandi nuko mvuga
ariko wibuke ko ijambo rya mukuru riratinda nirihera. Reka genda fani ya migani yawe aho ngaho ugenda rwose genda ntabwo ngukiri ndungutse sindungutse oya ibyo mumva uravuna ibiti mu matwi akagenda muzana ibintu mwebwe ngashyizaho umugambi wanjye ntimwumve babirise gusa ntugire ngo ni uko kwanga ibibazo ufitanye n'abaturage ntibirarangira turagize abaturage none dore n'ibyo wongeye ubona none ntaho ndebere rwose ndungutse n'inyamwongera bibi nako nje nisubiyeho nje n'ubundi naje niteze kunyishyura none ndabona nta gitekerezo cyabyo ndatashye ntacyo nkigi inama namwe n'ubundi amafaranga washatse kutayama uzajyane rwose wazagiha umuntu mukuru koko reka niba ntari mukuru ndamaze shaka niba ntari mukuru ndamaze rwose sinkabe mukuru nkawe wo kuba indyarya byiza wawe reka nkubwire uzajyane umva gasaha genda n'ubundi nta bufasha bwawe genda genda agende uzahagarara nanjye rero ndagushyigikiye nanjye Jerome singushyigikiye nimwohohe mugende mwese uzabishyira kuri sima shatukana njye nzabisesa mbishyire kuri sima ndababwiye ngo nimwohohe mugende rwose nababonye nta bufasha bwanyu nimwohohe mwohohe mumvire mu rugo ariko mana yanjye ubibona nk'ubu tukagera naho unyangiza bigeze aho urumva kuko nari umuntu nk'abandi yego ye ubwo uradutse rero nawe ubwo wakubazaho nakwangije wahamwereka koko ariko abagore wagira ngo gukabya murabivukana ni ukuvuza ndungu ni ukuvuza koko ubwo rero uragira ngo ukubonye yumve ko wababaye tuzi uvana urusaku dipe aho niba wababaye uvuge ngo ujyane kwa muganga ntabwo nari nzi ko ari uko abagabo muri babi koko kandi barabimbwiye bambuza kwihutira gushaka vuba wajyaga he none dore ko ntangiye kubona nta n'imyaka ingahe irashe nanjye imyaka irashe nanjye ngo imyaka ingahe ukagira ngo hari n'amezi ashize cyakora nanjye ntabwo nari nzi ko abagore mugira agasuzuguro karenze bene kariya kageni rwose ubonye ngo ushake kumbuza kugira ijambo mu rugo nk'umugabo hasoni ariko nyagasani we nyagasani se nyagasani ubu koko kukubwira ngo tureke gufata ibyemezo bihutiyeho niko kugusuzugura agasuzugura kataba agasuzuguro se n'iki kumbuza kwimura butike wumva ngiye kubitekerezaho narahubutse cyangwa ubundi hari umugore wo kugishwa inama nanjye narimbonye mvugisha bakaba barahari niba nzamvugisha inama kuri iriya duka nari ndifatanyije na mukuru wanjye wumva tugize icyo turikora hatabizi tutaba duhemutse koko kandi amateshwa nk'ayo niyo nanze urumva nk'ubundi umugabo akora icyo ashatse mu rugo nta mpamvu yo kugira umuyobora mu byo akora nk'aho nta bwenge agira none rero nicyo cyatumye umwubita bigeze ahangaha koko ahubwo n'ubutaha ntuzongere kugira icyo uvuga ku myanzuro nafashe nk'urwo nzakudiha birenze oya ndungu oya rwose ndabona ngo cyane ibyo rwose ntabwo nabyemera uzabyemera wanze ukundi naba hari kandi sinumva impamvu yo kuyimura hariya kuko mbona ntacyo habaye ahubwo na n'ubundi uvuge ikomeye ku gasuzuguro wibuke ko twasezeranye ubu ibintu byose byitwaga ibyawe mbifiteho uburenganzira kuba twarasezeranye ntabwo biguha uburenganzira bwo gukora icyo ari cyo cyose wishakiye tutabyumvikanyeho ntibyumve kuko nanjye ubwo burenganzira ndabufite vana kwa gukanga aho ngaho se ariko harya ko wambeshye ngo tuzajya hanze nyuma y'uko tuzajya hanze ngo kandi ibigambo utangiye kuzana nyamara nuko nabwiye nkavunira ibiti mu matwi naho ibyawe ndabona bidasobanutse ariko ayo magambo yose uhuragura yose ni ay'iki koko ubundi ubwo si undi mwiyenzi ushaka umwiyenzi iki koko umwiyenzi iki kuburyarya n'ubisaba kuvugaho ntangiye kuwubona imitungo wambeshye ibahe ko ntayibona wa mugore we nkubwire ubugambo nk'ubwo ndabukwiyamye urumva niba hari n'abagushaka ukabyemera nta kazi kawe ugenda ubakurikire mwaramutse ariko mwaramutse mwaramutse turi aho nyine aho ntugira ngo hari aho twagiye nk'iki turi aho rwose ubwo si kuvuga nabi gutyo urabiterwa n'uko nje wowe se aho uguturutse he ndahera ko atari amafaranga undi mwatuma uvuga nabi ariko wimbindikiranye nje kwishyuza ariko abantu bino mushakaho igihugu iyo mu gitondo nimugora mutavuze ndungutse ntabwo munyurwa mwumva nta mahoro mufite ariko ikizi gitangaza koko ko mvuga nabi wagira ngo barabibatumye nta kintu none se ko ndeba mukesha wagira ngo yahoze ariraho nta mahoro ibyo birakureba wowe nta mahoro yo kwandungutse wowe ibyo uba wivugisha ni ibiki ariko ubwo iyo uvuga wakubaza icyo wivugira wakivuga
nabuzwa n'iki se? Wagize ngo hari ukuyoye n'ubugome bwawe se? Mva kandi urakomeje n'ubu rwose kwandungutse mu mbabarire ntavaho nzura kabuze ubwo se uteye uturuka hehe cyari kinzanye n'ukubaza ndungutse udufaranga twanjye niba yarabonye udufaranga kwandungutse kwandungutse hari imashini zikora amafaranga cyangwa se niba ukomeje gahunda yo kunyambura nabyo mbimenye umva gasana nta mahoro rwose nta mahoro mu rugo rwanjye nta mafaranga afite urumva Hezu urinda umbaza by'amafaranga urabona nagiye kujyana umugore wanjye kwa muganga Eki none se motivu twara ntabwo ndi buyishyure umva ndungu kujyana umugore wawe kwa muganga ni ngombwa kuko niwe wamukubise aho wamukubise ibyo ubuje mute wowe kandi nanjye kunyishyura ni ngombwa kuko niwe wankoresheje yemwe n'igihe gishize nihangana si gito rwose ndashaka amafaranga yawe ariko ndungutse rwose nagira ibibazo uzika abantu mwese wagira ngo babanuyeho Gwiki ntubusakuriza kuko uranyongera ibibazo n'umujinya. Urumva? Niba ari ukwihangana agenda ukomeze n'ubundi warihangana. Ntaho njya rwose. Ni kwese ubwiza umuntu uri mu mushaka w'ikintu ntiyakubona wamwihindutse. Umva nongere nkwiyame wa mugore we. Urumva? Nta jambo ryawe nshaka kumva hano mu rugo uvuga. Urumva? Ndetse ndumva na moto nahamagajije. Kiravuje kwa muganga. None se ntabwo tujyana. Uraba nangenda ngenyine se n'indu nyita. Fana ubwo butese aho ngahose. Ntabwo uri umwana wananirwa kwivuza. Kirahuriye mu tugende kandi nge nifitiye gahunda nyinshi simbo n'umwanya wo kukwiruka inyuma urumva yewe aho ukikera yewe se yewe wowe ibiki hako umugabo wanga guherekeza umugore we koko cyangwa ndungutse ugiye gufata hano wanjye mu rugo cyangwa ndungutse ugiye ndungutse umva funga uwo munwa wawaho urumva singushaka utavaho uvuga n'ibitavugwa mu rugo rwanjye hano kwa ndungutse kandi nakubwiye ko nta mafaranga afite urumva sinzi icyo kimara hangana uramubuza kuvuga iki ndetse akabivuga ubwo si amanyanga yawe koko ariko uyu mugore kandi aho uzi gushaka kumushaka izindi nkoni nakubwiye ko witegura ukagera na moto kwa muganga ariko ntiwumva kandi nawe gasana urumva nakubwiye kumvira mu rugo hangaha weki cyangwa nawe ukahagirira ibibazo nta mafaranga yawe mfite niko nkubwiye reka nigendere kinde nyine mvira mu rugo ariko ndungutse umenye ko iminsi y'umujura itagira ingano witangira kumbarira iminsi wowe ndabona rwose ugeze kuwa 39 kabisa ariko sha sareka ngende va aho ngaho se nyine ugende utanega iminsi kanega iminsi se ngaho uhemukira utyo mu mari y'umubere wa gusa ariko sha umubesha abantu bose babiri ariko sha bakumunyeho cyangwa umva navuze ngo mbare rimwe kabiri gatatu barije kuva mu rugo rwanjye ubwo so nawe wakakundeza amavi ndavuze ngo ariko yabura mutebere mutebere umuntu ujya kurara ashaka no kuruhuka mutebere rwose ibagara bavuga ibagara bavuga inama rwose yari ikwiye yari ikwiye rwose rwose kuko mwakomeje kubivuga mwese nungutse rwose uyu nguyu aho yakabeshye abantu bintu akabanyanganya yaratwazaga yari imaze kurenga urugero rwose byari imaze guteza umutekano muke hano oya yaratwazaga umuntu arakora ntamuhemba ni umutindi mubi cyane ubonye ngo agende iduka ryose arisahura uguzi y'abanyerondo batabona ngo bamuteshe ijoro ryose nibwo ari gukeye igihe byari byarangiye mwebwe muravuga ubu rwose ngiye mbabajwe n'amafaranga nari mfatanije na mukuru wanjye natakaje ngo ndimo ndaguriza ndungutse rwose wizeye ngo ni umugabo wa mugore rwose ntumbeshyere n'amafaranga yawe mfite umva mbe umbeshyere rwose umva ndungutse tuza wumve ntaceceka rwose ceceka ubu ntacyo ukemereye kuvuga ahangaha ibyawe byamenyekanye cyane rwose byamenyekanye rwose oya byaramenyekanye baravumvura avuga iki ahubwo se arahakana ahakana iki ko nta nifaranga na rimwe yigeze azana mu byo twiteguragamo byose byose ntiyara yawe se mubyumva oya nanjye yanyambuye amafaranga yanjye kandi hashize igihe kinini pe ese ni wowe wenyine twese ntabwo twamukoreye ahubwo se ntiwumva
ubwo se nuriya arahakana ko nta mafaranga mufite na ngaho nabihakane none cyakera wa mukobwa wowe ntacyo uzi nazi iki se ubu se koko ngiye mvuza yandimo nti mwakwikanga ko ngaho reba iyi nzu ye sinjye wayisanye se twatwayisanye twese nyamara nta mafaranga n'igicari cy'icumi yari yamwe byaheza ariko saravuga iki ngaho nagira icyo yongeraho none oya ni mbabwirira umwavuga iki oya ni muhumure rwose ubu ntabwo ashobora kuducika na rimwe oya tugomba kumushyigiriza ubuyobozi urumva akaryozwa amafuti ye gusa niko bimeze rwose ahubwo se ko nshimye agiye kuryanwa mu buyobozi aba arimo amadeni azabishyura ate koko wenda zatwishyura amafaranga azayavana he koko oya ibyo biroroshye ariko hagomba kuzagurishwa imitungo ye yose kugira ngo yishyure abafitiye amadeni nta na kamwe kavuyemo nabyo nibyo imitungo yose icyo gisambo gifite iyihe njye nta n'ikindi nshaka uretse gusaba gutandukana nawe mu buyobozi none si inzu usiye izashyirwa ku isoko ibyo ntibishoboka icyo si inzu yanditse ko ari iy'undi mugore rwose yanditse ko ari iy'undi mugore we ariko utabino ntabundi we nta kintu na kimwe rwose yifitiye keretse ibikoresho byo mu nzu ibaze koko ibyinshi se ntiyabiguze mu mafaranga namuhaye ntababeshye nta kintu cye na kimwe gihari umva mbabwire we mw'abantu ake kashobotse dore tugize n'amahirwe n'abashinzwe umutekano bagenzi banjye barahari gimbere sha gimbere tukujyane kuri polisi vuba nagende nyaruka se gira vuba gira vuba ariko rero mukesha ntagire icyo ankurira mu nzu gira vuba genda akuramo iki sushekeka se nyine gimbere vuba hagahana gimbere hagire hoshe gimbere tugende naho ibyo uvuga byose ni amateshwa kuko birazwi ntacyo ufite muri iriya nzu uri ingegera gusa ingegera se bivuga ariko mana yanjye koko niyo imiti yanteye kugira ngo nemere gushukwa n'iriya ndya arya kiriya gicucu yarakuragiye nyine wabimenye nyine yarakuragiye nyaru henshi nyaru byombo akagenda agashuka abantu akabazengereza mukesha nyarugunda ihangane none se kwigisha atakaye kitagaruka rwose ubwo avumbu atarakugirira nabi urahirwa arahirwa byo ta namuryira yarase kugira ngo ni umuntu oya shajize nta kugirirwa nabi kurenze kuriya gusa mbabajwe n'ibintu bya mukuru wanjye ntangije ngo nabonye azamagabo amagabo gicucu nyarwanda simbizi gusa cyakora nanjye natakaga ngo andimo umwenda ariko urababaje wa mukobwa ariko uriya muntu rwose afite ibyabazwa byinshi ubwo uzi ko igare namutije ntazi iyo riherereye byarebye yaritumye harihera ubwo se muravuga iki do iryo gare niryo yakoresha agasahura rya duka abashinzwe umutekano barifatanye n'ibintu buriri kuri polisi naryo munyumvira ubwo iryo nzaribona koko yewe wee ariko ubundi bamujyaniye iki yo turi kugera tukacyihanira koko njye yari amaze kundambira ku buryo numvaga nta mpungenge bihanira se nshya biremewe ntabwo wakwihanira niba ari ukumukubita byo ntacyo waba urimo uramira kubera ko ntibyavamo amafaranga n'ibyo yangije byose ibyo byo koko mwana yanjye yewe abatekamutwe baragwira rwose ukuntu twamukoreraga se turi inshuti hatoka inshuti y'igisambo akatugurira inzoga tukagira ngo aradukunze byaheze naho n'ibiriya bye sha ahubwo mwagize neza kuba namwamenyesheje abashinzwe umutekano umugambi mubisha yari afite nguriya byagomba kugenda ubu bamaze kugera kure iyo batabimenya rwose iyo batabimenya ngo bamufate uba yarenze kare oya njye ntabwo nari bwihanganire ubuhemu nka buriya pe nagombaga kumujigitira oya birabyo ari bukwiye rwose ko afatwa natwe twenshi rwose ntabwo twari tumushyigikiye reka reka niyo mpamvu twabimenyesheje rwose abashinzwe umutekano bakamufatira mu cyuho ahubwo nanubu ndakibaza aho ubwenge bwanjye bwari bwaragiye rwose njya kumutiza igare ryawe ariko iyo amufata nkamukubita umwiko byari kukugaruka byagukoraho ibyo ngibyo ni ukuri njye mbabajwe n'igihe n'ibintu byanjye nataye niruka inyuma y'uriya mugome w'umuhemu ambeshya ngo azanjyana gutura hanze y'igihugu ngo afiteyo umuryango ukize sinakubwira wowe warakubititse wa mukobwa we warakubititse rwose oya muke wikomeze kwibutsa ibyo udakomeza kwiyongerera agahinda agahinda ntikica akagira mubi gusa ahubwo tekereza ku cyo ukwiye gukora ngo ugaruke ku murongo niba n'ibyo oya jize biragoye pe uragerageza uzagerageza wa muntu wese wahora n'iki
Uri ariko ubwo ari mu maboko ya polisi naho araje akanirwa urumukwiye. Turayinjeye rwose. Wenda azatekereza asubiza ubwenge ku gihe. Amenye ko ibyo byakoraga byose nyine yari arimo yishuka. Bazamushyira ku murongo ko agiye gukira akakahava. Yumva ko gukira udakora bishoboka. Shubonaga bakora akabaseka bwacya akajya kubateka ibintu. Ngo nabatindida urabyinjira. Amenye ko ntanumwe bijya bihinda. Ngo ntiyakwita bibirenge. Yari yarigize indera amaboko mwiho. Ahubwo rero abantu bari bakwiye kuva mu bitekerezo bishaje nk'ibi. Yose. Urare nawe yabikoraga yumva ko ari mukuru. Oh, kuri kwa Eze. Ntakamenye ko biriya ko ari ukwihima. Ukwihima nye. Basa ngo shaka ndongo. Ari imaga bari. Nage. Ze bari he. Baramushyira ku murongo mwihorere. Muri uyu mukino ko ari ukwihima wanditswe na Mugira neza Samuel mwumvisemo Mukesha mwakinye na Nyirarukundo Savera, Ndungutse mwakinye na Twagira Evariste, Adriane mwakinye na Ndabananiye Rwema Jean d'Ora Croix, Charles mwakinye na Tuyishime Jean Dodier, Jerome mwakinye na Nitegeka Garaciane, Gasana mwakinye na Rukizangabo Chamaroizi, naho wabakinye Gisele ni Karangwa Liliane. Umutoza w'abakinnyi ni Musedizi Jean Dodier. Wafasha amajwi abakinnyi ni Habukubaho Yasente. Ni mugira ijoro ryiza. Ikinamico.